Kanyombya turagira tutangiye tukubaza Kanyombya akiri muto yarasetsaga. Umva nawe, ni ibisanzwe biva mu muryango. Ukaba umuryango wishimye, umuryango w'icyubahiro, umuryango wiha agaciro. Icyo gihe rero nuvuga ko nta kibananira, urumva ko ngo ibyara mweru na muhima. Ni ukuvuga ngo rero biba bifite kavukire, bifite isoko. Iwanyu ni nde wasetsaga? Umva nawe, hari umukecuru wanjye, hari papa, hari mukuru wanjye, uko tungana kose, kuko njye ndi uwa kabiri, ariko twabanye tubaho ngaho duseka, twishimye, tunezerewe. Uvuka mu muryango w'abana bangahe, ufite imyaka ingahe? Turi batanu, umuryango w'abana barindwi, ariko ubu ngubu duseka turi bane. Turi batanu, imyaka mfite ntabwo ari ngombwa ngo nyikubwire, kuko umbajije imyaka siwambyaye, ntabwo ndakubwira imyaka. Imyaka se ngo ujye kuyigurisha, nangwe umpe akazi, nangwe ujye kunshakira aho bafata abantu bato. Dore ndakuze ariko ahantu nta kazi nsaba, nta mikino ya siporo ngiyemo. Uransaba imyaka kugira ngo bimare iki, nangwe bimare iki? None se Kanyo, tugarukire ku buzima bwawe. Wize amashuri yahe, wigiye he? Nigiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nize amashuri atandatu ya secondaire, nyarangiza mu mwaka wa muri 1999, kandi narangiza secondaire. Bivugwa ko nawe wifatanyije na RPM kubohora igihugu. Ibyo bivanye he? Mba ntabikubwiye ukabimbaza? Nibyo. Nifatanyije na RPF kubohora igihugu mu mwaka w'ibihumbi 1994. Wowe winjiriye mu kihe gihugu? Uganda, Kongo? 1992, 1992 kugeza 1994 igihugu tukigombora. Winjiriye muri Kongo? Kongo se barahinjiraga? Winjiriye muri Kongo? Kongo se yakoraga recruitment? Wowe wahuye nabo ko bari Uganda, wowe wabagezeho gute? Bande twahuye? Ingabo za RPA tura n'ingabo. Ibyo se wahuye n'ingabo? Wahuye ni buguti winjiriye? Twinjiriye Karama nangwa twinjiriye Gishuro? Twinjiriye Gishuro. Oya, ni mu Rwanda. Gishuro ni ibyumba, ni uzi ibyumba. None Kanyo, kiriya gihe uwifatanya n'ingabo nawe ukaba umusirikare, mwari ntabwo ari ufite ubwakushobwa ku rugamba? None se umusirikare wese ujya uratera abantu ubwoba, abantu bajya gukora kwiyandikisha cyangwa bakakora recruitment, icyo bita recruitment, ngo uzi ko umusirikare wese agomba kujya ku rugamba avuga ati ngiye gupfa? Kuki uvuga gupfa? Kuki adashobora kujya kubaho? Ntabwo kujya mu gisirikare ariko kujya gupfa, ntabwo kujya mu gisirikare ariko kujya kurasa, ntabwo kujya mu gisirikare ariko kujya kuvuga ngo babone umuntu ubona umusirikare abona mu bwicanyi. Umusirikare ntabwo ari umwicanyi. Urugamba si n'urugamba si ubwicanyi. Nivuga ngo rero nukurwana, ariko nibarwanisha amasasu nawe ukarwanisha irindi, numva atari ubwicanyi. Urandasa nanjye nkakurasa, we ntabwo ari ubwicanyi. Urambiga nanjye nkaguhiga, ntabwo ari inyoni uhiga, ni umuntu uguhiga nawe ukamuhiga. Icyo gihe rero menya ko atari ubwicanyi nk'ubu ngubu tuzi bwa jenoside, kwica abantu ukabagandagura, ukica abantu bagaraguye, bira n'ubwo bwicanyi. Ariko rero kuvuga ngo turahiga umuhigo wo kugera ku ngingo nziza, ntabwo nabyita ko ari ubwicanyi. Ahubwo buguti mpaka tugere ku ntego. Ushatse wava muri ibyo ngibyo byo kumpiga, tugafatanya tukagera ku ntego nyayo, tukarasa ku ntego. Kanyo, muri ku rugamba ntabwo wajyaga unyuzamo ugasetsa abasirikare bagenzi bawe? Igihe uri ku rugamba ugiye guseka noneho? Ubwo uzi ko ku rugamba bajya gusetsa uzajyeyo? Ariko rwose gusetsa? Wagiye ku rugamba gusetsa, uzajye gusetsa? Arewe, tera umusingo. Hari igihe ushobora gufata igitamaduni mukabyina, mukaririmba. Iyo nari mbishoboye kuba twabikora. No gitamaduni gikora ibintu byinshi. Ushobora kuririmba,
ushobora guca umugani, ushobora gukora ibintu byose ushaka uzi, ariko ushaka kushimisha abandi kugira ngo badaguma mu bwigunge. Aricyo bita morale. Kuko ntabwo wajya kuruka mutagira morale. Niba ntayo uzizi ukuntu biba bimeze. Kanyo wabaga mu yihe batayo? Urayishaka se ngo bigende bite? Batayo. Ngo mbare se urashaka kugira ngo ujye muri no minororo ukore strengths. Abasivile murasetsa rwose. Ubu nkawe se urabibaza ngo nabaye muri cyari. Yo na papa cyari. Oya papa cyari se. Oya nta papa cyari. Papa cyari se wowe. Hari giye kabari yigeze kudutera umusinga tubwira ko perezida yigeze kumuhimba akazina ka papa cyari. Ibyo ngibyo ni ibintu bakora ibihimbano, ariko cyari ntabwo yobowe. Yobowe se niwe yayoboraga cyari se gute. Yayoboraga ingabo zose. Nuvuga ko batayo zose zabagaho yaraziyoboraga, ariko kuvuga ngo niwe yayoboraga. None se niba Bravo yahozeho nangwa hakabaho cari hakabaho Umoja nangwa Uhuru, ubwo uravuga ngo yayoboraga zose yaraziyoboraga? Nawe yari ku rugamba. Yes. Ni iki kintu wari uzwiho mukiri ku rugamba Kanyo? Icyo nari nzwiho? Umenya ngo bigende bite? Ubutukuzo wo gusetsa abasirikare bakwibukiraga iki muri ku rugamba? Nari umupiganaji. Yule ni mpiganaji. Yadoreze bakuko ko nagiye gushinyikariya. Ariko utarabona umuntu akukamenya. Ariko nangwa nari nakuza amenya ndi guseka. Nuko nari mpiganaji nicyo bari bazi. Nukubanga amenya wakuke ku rugamba. Oya noneho ni mu isoko. Uko bimeze kose nari umuntu uri shapu. Icyo bari babize yule ni shapu. Yari shapu bivuga ngo ntabwo nigeze mba ikigwari. None Kanyo twigire mu buzima busanzwe. Mu bwana bwawe wakuze uri umwana ukubagana ugasetsa mu bana mu rungano. Ukubagana? Sinigeze nkubagana mu buzima bwanjye. Narasetsaga, twakoraga ibintu byinshi, tugaca imigani, tugakora igitaramo nimugoroba. Nkuko ababyeyi babyifuzaga bakaba batisha ngaho nimujyacara mutarame, nimucirane imigani, ukajya aho ugaca umugani ubeshya nangwa se ubukuri, umugani wize, ariko ni mu rwego rw'igihe umuntu yari muto cyane, burya umwana muto avuga imigani, yajya guca imigani akabeshya. Akavuga ngo nawe ari kwigana ukuntu abaca imigani. Ariko rero twabayeho duca imigani, tugatarama, tukicara ku ziko, tugacana akariro tukota, hanyuma tukaboneraho gukora iki? Kubwirana utuhistori n'utundi utwo wabonye, utwo wiriwemo, aho wiriwe muri bagenzi bawe, aho wabonye abagore barwana, abagabo barwana, aho wabonye abasinzi, ukazana icyo bita akaganiro. Izina Kanyombya ryaturutse kuki? Izina Kanyombya ndi mu ishuri kera muri primaire, muri Catherine primaire bashatse kugira ngo dukore, najya nibo ninjiye muri scoutisme. Aho ngaho rero niho twabonye icyo bita totem. Ngeze mu mwaka wa gatandatu tubona totem, banyita Kanyombya. Kanyombya ni inyoni, sinzi ukuntu nayikwereka nangwa se, ariko urayizi, wowe umwana w'umunyarwanda urayizi. Niba utayizi ntabwo ahizi. Niba utayizi ntabwo uzi inyoni nangwa se. Ubundi ndareba ngasanga uri n'umunyacyaro, ushobora kuzi mu cyaro hari inyombya ushobora kuzana kusanga ku biti. Gusetse kuba umunyacyaro se ni bibi? Komeza ube mu mujyi uzahava nimbwa yiruka. Ariko ubu uzi udafite akazi wajya kurya muri kaburimbo nangwa wahinga muri kaburimbo. Burya ahubwo tubahumuriza abo mu cyaro, kuko burya niba batunze umujyi niba utabizi. Ibyo murona byo burya kuri ibyo mutejeje sha mutahinze. None se ubwo Kanyombya ryaje guhura no gukina ziriya filime gute zisetsa? Yes, nararyise, nararitoranyije ndaryita Kanyombya. Asanga ni nayo totemi nari mfite, sanga ariyo ryiza rinkwiriye ndaryita. Tujye muri cya gihe cyo gukina ziriya filime zisetsa. Ziriya filime mu kuzikina byagenze gute? Barabahamagaye mujya muri casting cyangwa byagenze gute kugira ngo mutangire gukina ziriya filime birabihe byanyu? Okay, thank you very much. Uko uvuze neza cyane, kuko twebwe dutangira twateranyiranye n'igihe cya 2000 igihe mese mwaka wa 2001 igihe Perezida wa Repubulika avugaga ati nimwihangire imirimo, ndatu twashoboye kwihanga.
twihangira imirimo koko nagira rya kuko yari imirimo ki niyo guhimba filme gukora filme ntabwo twari dufite ubwo bushobozi bwo gukora filme kandi u Rwanda ntabwo bari bari muri iyo level muri icyo gihe cyo kuba abantu bakwishyira hamwe urubyiruko ngo gukora filme ariko twarabishoboye twishyira hamwe dukora filme twari batatu dukora filme tubona filme irashobotse dukoresheje kamera zitari professionnelle tuzakoresha kamera ziri professionnelle za RTV yari Radio Rwanda Televiziyo Rwanda dushobora kubifashisha bashobora kudukorera iki kudukorera kamerage baradufotora kugira ngo filme yacu ibe nziza niho twashoboye kuba natwe twagera muri iki gihe tugezemo cyo gukora filme nduvuga ngo twarabigerageje turabishobora dusanga biragenda tugera muri level igeze mbese twavuga ko tugeze muri level y'ibindi bihugu ntabwo ubungubu twavuga ko Tanzania turusha gukora filme ntabwo twavuga ko Uganda turusha gukora filme ntabwo twavuga ko cyane cyane ko turi muri level hafi ya kane mu gukina filme ntabwo baturusha rwose kanyo abantu batatu mwatangiranye ni bande batatu batangiranye umwe ari hano undi yarapfuye ninuza ni witwa Habyarimana Charles ariho ariko Wera Edouard muri munange yarapfuye Habyarimana Charles wakora iki simbizi simbizi si ntago nabizi simbizi rwose simbizi simbizi sinamweruka none kanyo yurebye generation ya guhera 2001 kugeza ubu filime zanyu zari zisekeje harimo creativity ukareba na comedy zikintu ubu ubona bitandukaniye okay hariyo icyo bita professionalisme kuba ufite ibyuzi ubizi ukabikina ubizi hariyo no kutabiki kubikina wigana hariyo kubikina ugerageza ariko rero mu bagerageza rero ni byiza ntabwo ari bibi no kwigana si bibi ariko hari igihe ushobora kwigana ibyo utazi ugatagataga bikarangira wikubise umutego ariko uko biri kose baragerageza kugerageza baragerageza bamwe baragerageza ku buryo bamaze kugera aho bagera nabo aricyo cyifuzo cyacu kugira ngo nibuze hazavemo abazagombora abandi ntabwo tuwe tuzakomeza gutyo for example tuvuge mu rugero umuntu aramutse apfuye ya umuhungu we cyangwa se inshuti ye cyangwa se umwe mu rubyiruko mu rugo rw'abana mu Rwanda bashaka kumugombora mu byo biganye cyangwa se ibyo bashoboye kugerageza cyuruka cyo kivuzo cyacu kugira ngo nibuze ejeje bundi hazaza tuzagira abakuriki abaturenga cyangwa se abagerageje cyangwa se abashoboye kuba bakwigana bagakina filime kanyo bigiye mu bihugu byatembera umuntu wo muri gendi akaba yahabwa umwanya akigisha abandi ibyaze cyangwa urugendo yaciyemo hano bigiye ho ko abakinnyi ba komedi bakwiyambaza mu kubahugura cyangwa kubatoza cyangwa kugira icyo bamarira okay urakoze cyane uzanyiyambaza nzabikora representativement parlant niba mu gifaransa niba ntacyuzi birambabaje okay ukizi ntacyuzi uranabisa ko ntanicyuzi kuko uye kureba mpaye representa byaba byiza ntabwo mbitinya kuri representa igihugu cyacu mu mahanga kubera iki nabwo abaho kuba uzi n'indimi ukabuzi n'icyo uvuga ukabuzi n'icyo ugambiriye ukabuzi n'icyo ugomba kugeza ku cyo bakubajije kushingano zawe mu byerekeye guserukira igihugu bibaye bamanuye nagenda nta bwoba nta complexe mfite hari umuntu babwira ati gwino ubyinde hano ugasanga afite isoni yewe ya niba uzi kubyina byinda niba utabizi ubabwira uti simbizi ariko ibyo nzi ngomba kubikora kugira ngo userukire iki serukire igihugu cyanjye okay nabyo fuko washapu kayo vuko kugira umurava ukabashapa kugira ngo urebe ko warwanirira iterambere nibuze ibyo ngibyo ntapfa umuntu yabikora nabikora none se bigeze bibaho ko ujya hanze gukina comedy hanze y'u Rwanda byabayeho ah oui maze kugira mu bihugu bibiri nagiye Burundi ushize ejo bundi kuvugiye tutangiriye para mu Rwanda ejo bundi nagiye kujya Burundi rimwe bitari kabiri bitari gatatu
mbona baranyishimiye mbona icyo nakubwiraga guserukira bari representative ma parla basanga ko kumwana w'umunyarwanda afite icyazi nka Kanyombya baranyishimira nanubu ndakubwira ko Burundi bunkunda nagiye Kenya ngeze Kenya mu mwaka washize mbona abanyakenya nabo barankunze ngerageza no kugira ngo njye gusura na ambasade yacu rubari ambasade iri nko mu gihugu cyacu yagusanga gusanga ambasaderi ngo njye kumusuhuza yamenye ko nageze nsanga ambasaderi ntaho hari yari yagiye kureba Perezida Museveni sizi ibyo yari agiye kumurebera ariko rero nasanze adahari yakoze voyage yazinduse abari bahari baranyakira bamenya ko nageze muri Kenya ngerageza gukora iki kujya gukora ibyanzanye abona bikoreye barishima bansezera neza seruka neza ndagaruka bari abanyakinya wasetsaga okay n'abanyarwanda bamwe nabo bari muri Kenya n'abandi bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bari bantumiye kugira ngo mbakorere ibyo nabyo ibyari byanjyanye ndabakorera ndarangiza bansezeraho ndataha Kanyo none se ubu niki ubona abana bawe uzabaraga burya ntabwo ibyo bintu byo kuraga ni kenyege ni ibintu bidafite ntaya gaciro kuraga uragasujyaye byo kuraga naraze iyo nyibyo niba ari communication ukora nangwa se ngo ni ugukora iteka ubashyizeho muzamenye ibi muzasigana ni ibi imbaraga se imbaraga iki ejo ushobora kumubwira uti ejo uzabe umukomedie nangwa uzabe umusineaste nangwa uzabe umufilmmaker ejo ugasanga yabaye umujura ubwo se byagenda bite uwo murage se ntabwo bawupfuje ubusa ntacyo nzabaraga uzashobora kunkurikira azaze arebe nawe yige nk'abandi nangwe yigane ibyo ngibyo ntabwo nakubwira ngo nzaraga abana banjye kandi nta naho ngiye urandinda kuvuga ngo ndabarega nangiye gupfa ntabwo ari byo iyo mirage ntabwo ufite yo kuraga abantu ndaga abana banjye uze ko namuraze ko mubonye kugira ngo murage akaba yarongowe nemeraga ko yarongorwa icyo gihe ariko l'on propose de dispose imana ukora ibyawe imana ihindura ibindi imana igutekerezaho ibindi ufite abana bangahe babiri mujya nk'abafite n'abandi nareze nabo bagiye mu zindi famiye barongoye bashoboye kujyana mu bubasha bwabo ariko nsigaranye umwe w'imfubyi niwe ndera nkaba mufite hamwe na mugenzi we nyine ni babiri ifite ariko uwa gatatu we umukuru yararunguwe ubu aba mu gihugu cya Uganda Kanyo hari igihe imiryango iterana igahura ikagira ibirori mujya mugira famiye mugaterana nk'umuryango buri muntu akagaragaza impano cyangwa mukagana mukoresheje impano zanyu necessairement tubiganiraho ariko ntabwo ujya gukina hariya niba ugeze mu muryango wagiye gusura abantu ntabwo ujya gukina filime nangwa se ugiye mu muryango ugiye kuba wagiye mu bukwe nangwa se wagiye gufata irembo niba ugiye gufata irembo ujya gukina filime ibyo ni ibindi rero ngira ngo ibyo ngibyo ni ukumangara nangwa ni ukumangamanga nangwa ni ukumashwamashwa ntabwo ibyo bintu bikorwa muri ubwo buryo ariko tubiganiraho bagashimira bakavuga ibi buryo twakoze ariko gahunda yabikujyanye ugakora gahunda ikujyanye niba ari gusura ugasura umuryango nta kibuza kugira ngo akubwire ati wakinye neza hano wagize gutya wagize gutya na gutya nangwa se ubizi wundi tufatanyije nawe akaba yavuga gutya na gutya tukishyira tugatera umusingo tugatebya tugaseka ibyo nibyo bibaho bari abakinnyi mwakinanaga ba Samusiri ba nyina wa Mbogo n'abandi ninde mukinnyi wemeraga wakitinganga neza muri role yo kurusha abandi wemera kugeza ubu kumwemera ninde wakubwiye ko njye nemera abantu nta muntu none ni nko kumbwira ngo nizera abantu nta muntu nemera nemeye umuntu mwemera kugira ngo bamarire iki bakinnye neza gusa kubera ko babyize kubera ko twabibigishije twabatoje tubereka uburyo bagomba kugenderamo tubereka uburyo bagomba gukora kuko nari nshinzwe casting ninge washakaga abakinnyi nkababona nkabona uyu nguyu akwiriye ibi kuri ibi tugerageza no kubabwira tuti noneho wowe ukwiriye guzakira na kanaka icyo gihe rero simbona kuyango ndakwemera nkwemera se wiki uze no kuba ko nabemeraga kurusha abandi nemera ubu ngubu uze barusha Mutoni barusha Santiago ese barusha Nyiramaturege ese baruta barusha Scovia ese barusha nabandi nkuri ya gukora muri cuisine we wangombaye akabakora muri cuisine uziko nkunda gukina nkinira muri cuisine nkuri ya witwa Mubaraka akaba ari
tumukinisha nka nka nyundo bariya bose rero nubako nemera umuntu ukora ikintu bamutumye nemera umuntu baho ubutumwa akabusoza nemera umuntu babwiriza akumva nawe bandi batube yakumbwira ngo ndemera siki nashaka kumwemera ejo sinongeye kumwemera ejo niba mwemeye ejo none simwemere bitwa ko namwe ntabwo namuha positive ngo mwe negative bishoboke tete positive negative égale negative. C'est-à-dire, si je ne travaille pas aujourd'hui avec lui, on a tout changé. Et c'est possible alors. Complètement, c'est Dieu, vous avez dit. Non, c'est quand yo urebye ukabona kirage mu kina wari watubwiye ko yoroga casting ni nayo wihagara urukina kwiharore simbizi tout de même kwera kuba mfite experience role narayihaga none so zajya kwihare role difficile bashaka ko kugwa role kuvuga icyongereza n'ubimenye icyongereza nubwo ko role wiharore ukurikije text kuyanditse hoti role nzayikina. Yes, kandi kuko twarabakuru ba groupe twagushaka kwiha rero rushatse kandi ushaka no gukina role y'umuntu ugakina nindi kubera ko ufite ubumenyi ushaka gukina iyi role ugakina n'iyuri ngakida iyuyu n'iyuri ngakina ntubwo ngo rero icyo gihe rero c'est facile ni ibintu byoroshye ku muntu ufite icyazi. None se hari amafaranga yavuga muri ko nabonaga mugurisha amasede amafaranga mwayabonaga gute muri bira mwakinaga wigeze n'umunsi n'umwe ubona ngurisha CD nango wabonye abantu bagurisha amasede byo mwakinaga babigurishaga ku masede mwabihagaba abadirazi ntabwo umusaruro nigeze nkubona sinigeze ngurisha amasede usibye ko byapfuye ntabwo byakomeje niracyo gituma mutabona iki mutabona iriya filime yarakomeje ni ukubera iki hari ubuhahara burimo ubusambo ubundi n'ubusanzwe mvuze ibisambo kandi byanga ni ukuvuga ngo yewe ntabwo nashoboye gukomeza n'abantu ntibashoboye gukomeza kubera iki byarabashoboye birabananira kubera ko nta muzuko nta musaruro wari urimo ntawe byo kugurisha amasidi ntabwo nigeze ngurisha sidi wabonaga abantu hano mu mujyi bagurisha amasidi ukagira ngo nigewe oya biriya ni iby'abantu bareshya nabyo ntabwo ndeshya na biriya abantu bagurisha amasidi bareshya nabyo ngiye sinigeze ngurisha amasidi ni nk'ukuntu ushobora kuvuga ngo nabonye kanyombya afite agataru yikorera agataru no biriya bifite abo bireba bifite abo bikwiriye ngewe oya kuko icyo bita tala yanjye ntabwo yanyemerera kugira ngo njye gucuruza amasidi kereka niba natanze kugira ngo agurishe nabyo ntabwo bigeze bibaho. Kanyo wakoze kuri radio imwe muzigenga uza kuhava ubu nta gitangazamakuru ukorera ni iki gituma utari kugaragara mu itangazamakuru warageze gukorera imwe muri radio za hano i Kigali? Okay, ni byiza cyane kuba narakoze ako kazi nuko gusa nta bushobozi bari bafite bwo kwishyura abantu bari benshi abatangazamakuru bari benshi bashobora kutugabanya ariko ubungubu ni ukuvuga ngo mu bushobozi mfite n'igihe ngezemo habonetse umuntu reprezenta akafite itangazamakuru akahamagara ati ngwino dukorane afite ubushobozi bwo kumvemba I'm ready for to do everything yeah. Kanyo uvuga indimi zingahe? Ni mfa kudahebe bandivuga indimi nyinshi ibyo suvuze n'ibiki indimi nubaza kumbwira indimi urambwire ngo mvuge indimi hari indimi z'ihene z'inkoko z'imbeba z'inka indimi z'abantu zo ndazivuga mfite indimi zitarenze zingahe gutyo ndazizi nzi izo hanze muri kiriya gihugu nabayemo indimi international z'igifaransa I try to understand English and speak slowly by slowly ziringara z'igifaransa n'ibindi birimo ibindi byapfuye amagara. Nyo iringa ruvuze kuri izi orandi bivuga iki? Orandi ndumva ibyaba ari bitangaza ahubwo wowe mu mwanya urazana ururimi rwa satani hano orandi ni orande se orande ko nzi ko ari ibitenge na orande ko numva ari aba orandi ndumva ubivuze nk'aho bigiye kuba byo ariko ndumva ari buze ushaka kuvuga ngo urakurikira ewa nawe ni woroshye ariko ntabwo woroshye umuntu aravuga wowe ibyo urandise n'ibyo uzi niringara urivanye umuntu agiye kukubwira ngo uvuga ururimi uvuga ngo bakuye nk'igifaransa bakavuga ngo uvuga igifaransa uratangira ukavuga uti je ubwo se uvuze iki
biruta birutwa no guhebeba nawe ukavuga nkinka bikaranye bavuga ngo vuga igihindi ukavuga su sucha nangwa nabyo birarangiye kuko ni pose ni nka stemo babita emo sunche fuke bagusubiza barabara barabara che none se wowe uravuze ngo orandi urandi site rekiraho ngaho kanyo hari umuntu wakuze ukunda mu bantu basetsa mpuzamahanga wireferagaho munirefera kuri nde umukinnyi wajyaga ureba utu video tukavuga tuyarasetsa oya ntawe nireferaho mfite mvuka murikiza umuryango wanjye uko tuvuka aho nkomoka nta reference mfite ku uyu muntu w'umusaza nangwa se y'umuntu ukuze ibyo ntabwo ari ngo asingiye kuvuga ngo se mwanuka yavuze atya nangwa se ese romba na se kiromba ze muka gatare yavuze atya iyo ngiye ntabwo ari byo ndakurikira ariko ngiye mfite tala yanjye mfite kavukire mfite uburyo naremwe mu nuko navutse hari abantu bari muri Rwanda rwo gusetsa mu Rwanda muri iyi minsi wari wazika kubwira ngo kanyombya nakuze nkureberaho uri kitegezo cyanjye mu gusetsa nakwigiye byinshi aza kumubwira se mbwira ibiki niba yarabikurikiye akaba bikora ibyo biramureba niba aziko yankurikije bikaba bimushimisha akakinkurikirana n'ubu ndasobanura ibyo ngibyo nabyifuza cyane navuga ni okay uyu muntu yagize neza kunyigana nangwa se kuba yarakurikije ibyo nakoze nawe akaba bikora gutya ni byiza nibyo dushaka ntabwo ngomba kuba umwe tugomba kuba babiri batatu bane batanu kugira ngo dushobore guteza igihugu cyacu imbere kugira ngo tugire komedi itere imbere kugira ngo dukire sinema itere imbere filime kugira ngo tugire n'urubyiruko rwinshi rwabyiganye ariko mu discipline ya muri kadere y'umuco mwiza pano umuco nyandagazi pano imvugo nyandagazi mu rwego rwo kuririmba tuvuge mu rwego rwo gukina filime kwambara ubusa kurya amaheru ibintu nk'ibyo byose ugasanga ibyo bintu atari byo tugomba gusimangira dukurikiza ariko tukaba twifuza kugira ngo dutere imbere umuco wacu umuco mwiza kanyo ubona he komedi yo mu Rwanda mu myaka nka 50 iri imbere niba nzaba nkiriho ubwo se imyaka 50 utangira kumbaza niba bizabyangiritse niba bizaba bimeze neza urambwira ejo hazaza ejo hazaza we ndabona ejo hazaza ejo mu gitondo azameze ruze haje mu muntu akaza kudobya byagenda bite ko mbona ariyo bakidobya baza bivugisha ibintu bashaka kwangiza amahoro dufite ejo bibirinduse byagenda bite ariko twizere ko bidashobora kubirinduka ejo hazaza icyo mu cyifuzo cyo wambaza nifuza ko twagira iterambere nibuze akazati tukazamira nk'ibindi bihugu byateye imbere cyane ujya mu bitaramo by'abasetsa abagenzi bawe bya za komedi biba mu Rwanda ngo ngo iki ujya witabira ibitaramo by'abandi basetsa biba inahanga i Kigali bikubyitabira nabyitabira rimwe ntabwo sinzi naho babikorera kuko ni ntabwo nibyo bya binini nabye mvuga nka rya jambo rya bagenzi bacu nakomeje kuvuga mu gihe wowe uziko uzakora igitaramo ntukore publicite ntukore etikete ngo ukore amatike uyazane y'abantu ujye ku rubuga ubikore ujye kuri ku maradiyo na televiziyo ubikore hanyuma tumenye aho tukubariza aho tuzagusanga ubwo se urumva nahamenya gute kuvuga ngo rero mu gihe utabikoze gutyo sinamenya aho bakorera ntibakorera mu tubare ntibakorera muri stade ntabwo nabimenye icyo gihe rero ntabwo nigeze nkibona mu mahirwe kugira ngo mbakurikirane ariko ndabakunda kandi nifuza kubakurikirana ariko sinamenya aho babikorera ubu ngubu urimo urakina mu yihe komedi cyangwa mu yihe seri yawe yes ni ukuvuga ngo rero ntabwo ari komedi ni filime in comedy ni ukuvuga ngo rero icyo gihe ugiye kuri YouTube wakurikira channel yanjye Kanyombya official stop Kanyombya official ukandika kuri YouTube ukajya kuri Instagram ukandika Kanyombya official bifatanye byose sibyo ko abantu bandika official batabizi bandika official Kanyombya official ariko kuri Instagram urandika Kanyombya official bifatanye cyo gihe rero ugashaka gukurikirana n'iki gukurikirana filme buhahara turiho turi guhimba n'ejo tuzakina ku cyumweru mu byo twagerageje kugira ngo duhange ejo ku cyumweru nibwo tuba dufite umwanya wo gukina tuzabikinisha
hanyuma abandi bagashobora kubikurikirana cyane cyane ko no ku radio televiziyo nabivuze n'ahandi n'ahandi nabivuze ugagerageza kugenda telefona kuri nimero zanjye za telefone kugira ngo ukurikirane uburyo nkoreramo ukatelefona kuri 0 7 8 3 82 184. Icyo gihe rero ni ukuvuga ngo ushobora kumpamagara nkakubwira ceno uko uyikurikiza kugira ngo ugere kuri Instagram ukore link ukore usharinge mu bandi bana, mu bandi basaza, mu bandi basore, mu bandi bafamiye hirya no hino mu bihugu bya kure, mu bihugu bidukikije ugashaka kwandika kuri YouTube Kanyombya Official, ukajya kuri Instagram ukandika Kanyombya Official bifatanye, ukajya kuri nimero de telefone ukamuhamagara nkabashobora kwitaba nkakubwira uburyo ukurikiza. Kanyo wari wahura na Perezida wa Repubulika imbona nkubone? Perezida wa Repubulika? Mushaka se tuganira. Yantumye se? Si ni ibiki. Mbikwemereye naba nkubiye. None se ibyo ushaka kumenya ni ibiki? Niba mwarahuye usanga abantu b'ibyamare benshi babifuza guhura na Perezida wa Repubulika. Yahuye n'abahura nabo. Nawe yabonye njye se yari yantumira ngo nze nsidi ntabwo yari yantumira ngo njyeyo ariko antumiye njye najyayo tukabonana. None se ibyo uvuga guhura ni uguhura gute? Urugero urasetsa hakaba habaho nk'ibirori mu rugwiro akavuga ati turashaka ko Kanyombya azaba ari we Rome ugomba gusetsa ikirori. Ntabwo nari natumirwa, ntabwo nari natumirwa ngo njye kubasetsa, ariko bigomba kuba bifite imyiteguro n'ukuntu baneguriye n'ukuntu byateguwe kugira ngo ujye gusetsa. Ni ukuvuga kujya gusetsa gusa gusetsa. Gusetsa ngiye gusetsa gusetsa se ni ngiye gusetsa gusetsa bifite kwitegura bafite imyiteguro bafite kuba ngo kwitegura bakamenya ukuntu utumiwe icyo rero simbizi uwo se hari undi uzi bigeze gutumira ngo ajye kubasetsa mu rugwiro niba ntawe se urashaka kumbariza iki ngo ngiye bari bantumiye gusetsa none meze mpageze simbasetse noneho mpageze ukamagara ngo setsa ugasanga ahubwo narakaye nabimeze nabi singusetse byagenda bite naba nishe akazi mba ngiye gukorera amafaranga wanyishyura nangwa hari nahakubitirwa aha uramenye ibyumbaje ntabwo mbirimo ibyumbaje ntabwo mbirimo pe kanyo turasoza abana bato bafite impano yo gusetsa n'icyo wabwira dusoza dusoza harimo n'uwo dufite umuhungu wanjye nk'umuhungu wanjye ari kugerageza nk'ibyo wambajije ati Rushinga Fred aragerageza ari gukora komedi nabifuriza ngo urubyiruko ruhari the future comedians fitiri comedien urubyiruko ruzaza rw'ejo rwabyenda gusetsa nangwa se twabyita byenda gusetsa icyo nabifuriza ni ukubikora neza kandi bagafatanya badatandukana dore ko bamwe bafite ubuhahara nk'iriya filime ubuhahara ni ukuvuga ngo bakareka ubusambo n'inda ndende indambi noneho bakajya gufatanya kugira ngo bashobore gutera imbere. Ntabwo yandi bavuga ngo nzarya buke ndyame kare n'inyagasamurarima utazatera akarenge mu muriro ugira ngo nguri wifuza nangwa ngo urihuta iki yihuse ibyara ibihumye ukagenda buhoro. Turagushimye murakoze nawe ibyumbajije nabyo zinzi tubihe agaciro basi tube kubiha agaciro turebe ko twaramuka nawe ubundi byari bigiye kunsetsa. Hasan.